Ndano hepfo ku mazi yanjye gatoya buretse gatoya ndaje musanga kuri banki. Sawa. Ikibazo ariko ni ngewe utabishyuza. Umwanda muri toilet. Ikibazo ni utabishyuza maze kukibona. Abapanga ngiye kurwana nabo, ariko ndibaza abantu harimo imiryango, harimo abagore, harimo abasore. Abantu bagize wese ubusobayobozi baje ntibamana. Banyiri ibyo twaragowe ko. Harya niwe nagize umuntu none hari ahantu kwasakuriye ko ubutahakoze. Nako n'ufite n'umuntu kwezi. Ariko kuki amazi yanjye muyafata nk'ukuntu mwiboneye? Aryo ndimo amezi angahe? Sabiri? Undi mwamezi. Oye reka nze gato, reka nze naje tuvugane. Reka nze. Muzane. Wanyishiraga 20 urajya ku kwezi 30. Turikumvikana. Aha, ikindi nshinga si nibi ngibi. Haguruka nukajuvugana nyiri byo wicaye. Ninde muri gitondo wagiye haraye ko kubwiherero. What? Sinagiye muzabaturanye. Wagiye muzaturanye byagenze bite? Jewe ntago nigeze njya uyu munsi bwo. Ninde wagiye muri gitondo haraye? Wagiye. Ninde wagiye mu bwiherero? Ni wowe uvuye. Ko nagasuzuguro nako naguka ubu nahita nkongeza ibindi 535. Turi kumvikana? Akuzajya ibintu urunze ubundi rwari bukomeye bundi. Tuza mbabwire ninde muntu wagiye akandiza ubwiherero hepfo muri iki gitondo? Abantu b'abagabo cyangwa no kwandika ara hepfo. Oh shit! Twaragowe. Kureba nkwagiye. Kareka nziza nyawe rwose. Ako rero rwose ngiye murananyobera pe. Uri muntu wagiyeyo. Yatayo n'amafaranga. Kandi utora nabuze amafaranga. Yataye 5,000. Ni wowe bitaye hara hepfo. Nataye amafaranga. Wayataye? Wanza nataye mu nzira.
njyewe umuntu wanduje wese amafaranga nyasanze aha umwobo wa toilette n'uyu nguyu bose nubwo atari igihe wayanduje ndemera gikora ariko nayanjye nigeze